Yese turagusuhuje none niguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni video Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya muri abigiciro kandi mpora mbashimira cyane kuko munyere ku rukundo ni mujya musiba kuba muri hano kuri Rwanda Paparazzi TV murabizi ko televiziyo yacu hari ya mbere kandi kanikurikira iziri kinyome kazira namakabya nkuru nibyo rero tuba niyo mpamvu natwe tubemera ko muhorana natwe gatanu kuri gatanu ni bararangije gukanda subscribe mujye mwibuka mukande na hariya kunzogera mujye muhita mubona amakuru yacu byihuse cyane reka twihute tugakubita ingingo z'ingenzi zijye kuba zigize aya makuru Johnson Tony Bagam inama ya Otan yateranye byihuse cyane igitaraganya ndetse no kwihuta kugira ngo ibihugu bigize umuryango wa Otan birebe ikintu bishobora gukora muri maguru mashya mu buryo butari noneho umunwa gusa kuvuga gusa noneho bagerageze barebe ibiko bagerebe ikintu bashobora gukora byivuye nyuma kandi ari ubufasha bagomba guhita baha Ukraine ibingibi inama ikaba iyobowe na Johnson Tonabaga ariwe muyobozi wayo ariko umva gashya kabayemo hano habaye guheza ubudage ndetse no kubwima ijambo ngo kubera ubwese korona kubeshya no guhinduka mu byo baba bamaze kwemezanya wijya kure gumaho gatoya nzubundi tuhashumike tubatwikire rimwe turebe icyo Otan none ho nayo muri bino bihugu hafi ya byose babihamagaye kugira ngo bakorane inama yabereye mu gihugu cy'Ubudage ndaje mukanya noneho duhite tuharamburira rimwe niba uherereye mu Burayi ukaba uri mu Busuwisi cyangwa uri mu Buholande unyumve neza cyangwa ukaba uri muri Pologne ushobora no kuba uri muri Poland ushobora no kuba yewe uri mu bindi bihugu byose bitandukanye nka Spain ushobora no kuba uri muri Portugal aho hose ni mu Burayi cyangwa Denmark Sweden ndetse na Finland Norway aho hose birashoboka ko ariho waburi niba uhari uri umunyarwanda wumva ururimi rw'ikinyarwanda tuguhaye ikaze kandi ukumbuzi ni rwinshi mu gihugu cyo mu Rwanda mujye muza muhatera ijisho ndetse munasubire mu kazi kanyu nk'uko bisanzwe natwe ntituhatuye ntabwo tuba tuhari kenshi ariko tugerayo tukareba urwa gasabo ukuntu rumeze amane ni nk'uko bikwiye reka twihute cyane niba uri mu Bufaransa ukaba uri mu Bubiligi Brussels cyangwa I Paris namwe mukaba ariho mudukurikirana yewe uri umunyarwanda ikaze ndabemera cyane kuko munyere ku rukundo nanjye nkavuga nti ngomba kubazirikana reka twihute noneho dusimbukire gatoya cyane muri Asia reka turebe abari mu Buyapani ndetse tunarebe n'abari muri Korea y'Epfo n'iya ruguru abanyarwanda muhari mwagiye kwiga ibintu bikomeye cyane bitaba ku mugabane wa Afrika mukomeze muhaha ubwenge muronke noneho muzaze mu busangize abanyagihugu bo mu Rwanda ibyo nabyo turabibifuriza ko mugomba kuba ariko mugomba kuba mumeze muri Philippines na Taiwan niba uhari uri umunyarwanda ariho uri udukurikirana nawe tuguhaye ikaze Japan Ubushinwa muri Beijing abanyarwanda turabizi barahari niho barangurira amatelefoni y'amatekino n'ayandi yose y'abashinwa bakora niho baba bari kandi n'abanyarwanda bafite amakampani yabo menshi acuruza ibintu by'Ubushinwa namwe rwose tubahaye ikaze moze twibanire muri aya makuru reka nihute mbaramburire iyi nkuru yihutirwa cyane kugira ngo ubashe uyumve neza inama ya Otan yateranye ndetse nyuma yaho yahamagajwe igitaraganywa nyuma yaho bari bamaze kumenya yuko amatora amatora y'itekini ayo bise itekinika yari amaze kuba nabo bahise bafata umwanzuro wihuse cyane kugira ngo bereke Perezida Zelensky ko batigeze bamuvaho ndetse bamukimuriho ibyihuse cyane Johnson Tony Baga mu ijwi rirangurura ndetse riri hejuru ubwo yatangizaga inama yabanje gusaba aba bakuru b'ibihugu bagize umuryango wa Otan arababwira ati ndashaka mu byo ngiye kubabwira mu bifate nk'ibintu biri serious ndetse ikindi cya kabiri mu byo muza kwiyemeza kuba mushobora gukora muri ibi ngibi ubu nta mikino ihari
ndetse turifuza yuko ni mubyemeza mugomba kubikora kuko nicyo cyatugize Otan ni nacyo kigize uyu muryango ni nayo mpamvu tugomba kwerekana ubuhangange bwacu burya bukubiye muri ibi ngibi ngiye kuba mbabwiye yakomeza babwira mbere na mbere ikibazo cyari ikibazo cya urebye iyi nama urebye yateraniye kugira ngo bavuge kuri Ukraine ndetse bayivuge habemo no kwinegura kuburi bamwe bagiye bemera kugira ibyo bashobora gutanga kuri Ukraine ntibabitange no kuvuga ngo ni ikinyoma kugikubitira ku mbuga nibyo byabaye muri iyi nama ya Otan nyuma y'ibingibi bamaze kuba barimo babiganiraho baje kuganira ndetse cyane cyane iki akantu kagashya kabaye muri iyi nama nuko bahaye akato igihugu cy'Ubudage igihugu cy'Ubudage rwose nta n'ijambo bigeze babaha kuko babi nabo babasubiyeho noneho bakabakubitira muri uyu muri iyi nama bakababwira yuko batigeze bitwara neza mu kibazo cya Ukraine ndetse banabanenga ibyo bakora byose bigaragara ko bo wagira ngo usabanya muryango ba Otan ati ni gute uyu munsi dushobora gutega matwi iki gihugu ni gute dushobora gutega matwi Ubudage n'ukuntu bagiye bihindura bemera gutanga ibyo bagomba gutanga ku gihugu cya Ukraine ariko nyuma bagakomeza bahinduka kubera gutinya Uburusiya ati rero turifuza ko ubu ngubu nta jambo dushobora kubaha mwibuke ko iyi nama iri kubera mu Budage niho rero yabereye ni naho bahise bere ku Budage ko byanze bikunze nta jambo bahawe muri iyi nama nuko Johnson Tony Baga yabanje asubira ku Budage arabanza bakubita atanzitse abereka amakosa menshi bagiye bakora ariko byaje kurangira abadage rwose buryo umuntu w'indyarya abazi gusaba imbabazi n'umubeshya abazi gusaba imbabazi nabo byaje kurangira basabye imbabazi ndetse baranitonda bavuga yuko bari bafite ibibazo byabo bwite n'igihugu cy'Uburusiya bagombaga kugerageza kurenga uwo mutaru ari uko bagombaga kwerekana ku mbega bagombaga kugira kwereka Uburusiya uruhande bahagazeho ngayo nguko nyuma y'ibi uko na nyuma y'ibyo ngibyo uko byakomeje kuba ni nako bakomeje noneho buri gihugu kigira uko kigenda kivuga n'ukuntu kibona Ukraine n'ukuntu kiri kubona iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya ukuntu imeze baje kugenda buri umwe atanga igitekerezo cye muri bimwe ntashobora kugenda avuga ariko nyuma nkaza kugenda yenda mbabwira ibyo bo buri gihugu cy'ibihugu bimwe ibyo byagiye byemera gukora nyuma buri umwe wese yagiye avuga uko abona intambara ndetse nabona n'ubufasha bukwiye kuba bwahabwa Ukraine nyuma yaho bari bamaze kwemeza yuko Uburusiya bwakoze aya matora kandi bukayakora mu buryo butemewe n'amategeko habe na gatoya bose ibi ngibi babyanze bavuga ko atari ibintu bibaho ntabwo ibyo ngibyo bibaho ndetse habe na gatoya nyuma haje kubamo bamwe mu bategetsi bakomeje gusaba yuko Uburusiya bwakongera bugafatirwa ibihano gusa ndetse bikaba ari cyo gitekerezo we yaratanze ndetse ubwo uwo ngo umuperezida wavuze ibyo ngibyo yari perezida wa Turukiya niwe wavuze yuko ibihano bikwiye yenda kuba byakongererwa bikaba ari byakongererwa ako kanya noneho hakaba byaba ari byo byashobora gutuma yenda perezida Putin yakwisubiraho ibi ngibi nubwo byari bimaze kuvugwa bose bavuyeho barabihakana baravuga ati ibi bihano nta kintu na kimwe bijya bihindura kuri perezida Putin atahubwo ikintu twe tubona gikwiye kandi kiba ari cyo gikwiye kuba cyashirwa muri gahunda nuko dukwiye gufata ibikoresho bya gisirikare tukagerageza buri muyobozi muri mutegetsi wese uri hano akagira niba ari nisasu niba ari nimbunda ya Kalashnikov niba ari bote ya gisirikare cyangwa se hari indege cyangwa igifaru mugerageze murebe mu bubiko bwanyu none
mwiyiteho murebe ikintu cyari cyo cyose mushobora gufashisha igihugu cya Ukraine kugira ngo barwane bagaruze ibice byabo ibice ubona noneho bitakirimo kuvuga ngo birimo birarwanirwa kubera yuko Ukraine nta zindi ntambamizi zihari atari ku kugeza ubu noneho harimo intambamizi kubikwereka ku Burusiya ahubwo bugiye guhagarara kuri ibi bice bimwe bikomeye nyuma yaho bagiye gukora aya matora y'itekinika noneho natwe mureke dushyigikire Perezida Zelensky tudaciye ku ruhande buri gihugu kiyemeza ibyo kigomba kumuha noneho tubikore vuba vuba tubimuhe ubundi akure umwanda mu nzira niyo mvugo bakoresheje ngo akure umwanda mu nzira nyuma yaho ibihugu byinshi byagiye byiyemeza bimwe kuba bishobora gutanga intwaro ndetse muri byose igihugu cyabanje kuburira kubomborera ikindi n'ubwongereza bwavuze ko bugiye kongera gutanga kumbunda ndetse zisanga izo bari barasanzwe barabahaye nyuma yaho iki gihugu cya Estonia nacyo cyavuye nacyo kivuga ko kigomba gukora ibishoboka byose bakareba ukuntu bashobora kubaha amatanksi 10 agomba kugenda akagerageza kuba yashobora kugira icyo babongereraho mu mirwanire ya Ukraine ntabwo ari ibyo gusa n'ibindi bihugu nka Denmark nabyo byavuyeyo nabyo byiyemeza gutanga ibikoresho bya gisirikare ntabwo ari ibyo gusa Ubufaransa nabwo babutunze agatoki buvuga yuko nabwo budakunda kwigaragaza muri ibi ngibi ariko noneho nabwo bwavuyeyo buvuga kuko bimeze kose bufite ibikorwa bya gisirikare bugiye gufatikanya na Ukraine kandi bigomba kubagirira akamaro ntabwo bavuze imbunda bavuze ko ari ibikorwa bya gisirikare bagiye gufatikanya muri kuno kwezi kandi bikagira icyo byashobora kubafasha muri training ndetse no kuba bashobora gukoresha mu mbunda zimwe bari barabemereye kubaha ntabwo ari ibyo gusa na Poland yavuyeyo nayo yemera ko igomba kubaha izindi tank 25 ibihugu byinshi byagiye byemera kuba ko byagiye byivamo byemera none uko bigiye gutanga imbunda uretse gusa igihugu cy'Ubudage bahaya kato ndetse bakanakijomba umunwa ko cyo rwose kitakwiye no kugira icyo gishobora kuvuga muri iyi nama baba rwose babimye ijambo bavuga ko bo rwose batakeneye kumva ibyo bagomba kuvuga nyuma yaho bari bamaze kugenda biyemeza ko bagiye gutanga ibingibi Johnson Tony Baga mu gupfundikira inama no kuyisoza yabihanangirije hafi ya bose babyemeye aravuga ati sinshaka ko zagaruka muri iyi nama ngerageza kunenga abatarubahirije ibyo mwavuze ni mugerageze muba abanyamuryango bujuje ubuziranenge mwujuje abanyamuryango mwanga umugayo mukora ibyo mwemeje rwose tuzongere duhuriye muri iyi nama muvuga yuko ibyo mwiyemeje guhaye Perezida Zelensky byamugezeho kugira ngo abashe kwirukana mu Rusiya ku butaka bwe ngayo nguko mwumvise byinshi bavuze ndetse n'ukuntu bahaye akato igihugu cy'Ubudage kuko ngo cyo rwose nta kintu na kimwe bajya bemera ngo banagikore aha ngayo ndibaza ko mbibanyuriyemo ubwo turi kumwe mu yandi makuru uwiteka bahezagire.